bushobora gukora uwo murimo wo gutandukanya ibintu, kuko hari igihe ubona byose bisa iby'amarangamutima y'umuntu ukaba wabyitiranya n'iby'Imana ishaka. Wabyitiranya n'iby'Imana ishaka, ndashaka iki, nashegeye iki, ndumva na rwose ibingibi ari byo bikwiye, ibyo ari bikwiye, ukaba wabyitiranya watekereza ko ari iby'Imana ishaka. Ubushishozi rero niyo ngabire ituma umuntu amenya icyo Imana ishaka mu buzima bwe cyangwa mu buzima bw'abandi. Tubibona rero mu buzima bwa Bikira Mariya, umuntu yabona n'ahandi, ariko nari ntazi urwo rugero rw'ikana. Hanyuma rero ingabire y'urukundo, ntabwo twavuga Bikira Mariya cyangwa tuvuge Kiliziya cyangwa tuvuge abakarisimatike tutavuze ingabire y'urukundo. Bikira Mariya ajya gusuhuza Elizabeti Mutagatifu, ngo yagiye yihuta, agiye gukora iki? Asanze undi, asanze Elizabeti mubyara we, agiye kumukorera iki? Agiye kumufasha. Urabona urukundo Yezu yatwigishije uko ruteye, Bikira Mariya ararushyira mu ngiro. Ni uguhaguruka ngo yagiye ahantu kandi ku misozi miremire, aravunika ariko ajya gufasha. Bikira Mariya ukunda bukamuhagurutsa, iyo ngabire ikomeye tuyihabwa na Roho Mutagatifu. Hari n'ingabire niyo narangirizaho mu gutanga ingero, ariko dufite umwanya umuntu yanakomeza. N'izindi ngabire zigaragara mu buzima bwa Bikira Mariya, twayita ingabire y'ubutwari. Ingabire y'ubutwari ni imbaraga, ingabire y'ubutwari. Bikira Mariya ugaragaza ubutwari bukomeye butangwa na Roho Mutagatifu. Ni ingabire y'ubutwari, ni ingabire duhabwa kugira ngo duhamye Imana aho rukomeye. Natanga nk'urugero rw'abamaritiri. Buriya abamaritiri kwemera gupfa, ruriya rupfu bapfuye, bigaragaza ziriya mbaraga ntabwo ari imbaraga za muntu wavuga ati ndabishatse ngiye kubishobora. Ni imbaraga ahabwa, uriya mumaritiri ahabwa na Roho Mutagatifu kugira ngo abashe guhamya Yezu Kristu no kugera mu rupfu. Kuri Bikira Mariya iyo urebye uko ivanjiri ibitubwira, munsi y'umusaraba ivanjiri ya Yohani itubwira ko Bikira Mariya yarahahagaze mu kababaro kenshi, mu marira menshi, kandi yizera, akababara ariko umutima we hagakomeza kuba amizero. Hariya haragaragaza iyi ngabire ikomeye y'ubutwari. Papa Francisco aherutse kugira ati abagore nibo basigaye ku musaraba abagabo bagiriye. Aherutse kubyigisha. Nta bandi bantu bari ku musaraba, n'abaje baje kumushyingura baje nyuma, ariko abagore nibo bagumye ku musaraba, bishimangira wa mutima w'ubutwari. Nibyo, amaso yacu y'ukwemera turayahanga umugore, umubyeyi Bikira Mariya hariya. Iyo Yezu avuga umugore abashaka kuvuga iriya ngabire ikomeye Bikira Mariya yahawe. Ubutwari bwa Bikira Mariya munsi y'umusaraba. Hariya hantu iriya vanjiri yo munsi y'umusaraba, impamvu nakunze kwigarukaho, abakristo tujye tuyifata tuyizirikane, tuyibonemo ubwo butwari bw'umubyeyi Bikira Mariya wakira umurambo w'umwana we mu marira menshi. Hari igihe najyaga nk'ikibeho noneho nka kuganira abantu turi hamwe, ababyeyi cyane cyane, nkumva baravuga ngo impamvu tuza hano ikibeho ngo nuko Bikira Mariya yahaririye akahatwerekera ku mutima we wa kibyeyi wababaye, noneho bakavuga ngo wababaye nk'uwacu. Bikira Mariya
wakira umwana we mu babare ariko agakomeza amizero ni urugero rw'umukristu wese wakira roho mutagatifu imbaraga z'umutima zituma abasha kuba umuhamya wa Yesu Kristo no mu bihe bigoye no mu bihe bikomeye maze rero mu gihe cyose tugeze muri ibyo bihe bigoye guhamya Yesu Kristo aho rukomeye tujye twambaza umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo adufashe